kintu nkabazwa n'itangazamakuru riraho gusari ryiza ko kabyaraho ndabyibuka nkaho byabaye ejo hashize gihe nari impunzi mu gihugu cyambere nafungagwa nk'urugi umuntu winjije abantu mu nkotanyi wa mbere n'uwafunze byitso mu gusohoka dutaha badufatira hafi ya bariyeri dufatwa n'abari kuri bariyeri b'abarundi uyu munsi ni umunsi udasanzwe abemera imana turayishima kubera ko iba yatwemereye kumara kuramba indi minsi rero uyu munsi tugiye kuganira ikiganiro kirimo amateka akomeye y'u Rwanda ndetse anababaje ikiganiro twagiteguye mu gihe twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 30 ariko dufite umutumirwa nawe udasanzwe ariko mu by'ukuri ufite background cyangwa ufite amateka muri ibintu byose tugiye kuvugamo ni umunyamakuru cyangwa yabaye umunyamakuru igihe kinini cyane mu myaka yashize ni impirimbanyi cyangwa yari impirimbanyi muri politike muri icyo gihe nyine ariko kandi ari muri bamwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi yitwa Sam Godenshi Imana abantu benshi baramuzi Sam Godi turakwakiriye murakoze cyane so urakoze twemera kuganira natwe muri iyi minsi twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu nshuro 30 imyaka 30 ntago ari mikeya ariko sinamyenshi ukurikije abanyarwanda amateka yabo ku ntakakaye wowe uyumva gute Sam ndabyibuka nkaho byabaye ejo hashize ahubwo buryo imyaka irukanka kandi 30 yashize ibintu nka biriya byabaye ku rwego rukomeye cyane bihora hari ahantu byiyandika iyo ubitekereje unabyibutse ubona nta na kimwe wibagiwe kuko ni amateka abakomeye cyane kandi ashaririye rero umuntu ababyibuka nkaho ari ejo bundi bibaye uti ni ibintu ubona biba byabaye nk'ejo ariko mu nsanganyamatsiko mu myaka nk'ingahe ishize bakunda kugarukaho mu Rwanda ku Rwanda rwabashije kugera ku bumwe n'ubwiyunge ibigaragarira no mu maraporo asohoka mu nsanganyamatsiko kenshi bakunze kugaruka ngo twibuke twiyubaka nkawe nk'umuntu wabaye umunyamakuru kiriya gihe wabaye muri politike kubera ko wari activiste ariko kandi unareba muri iki gihe turimo kwibuka twiyubaka iyo message uyumva gute kwiyubaka ukudaheranwa n'amateka mabi kuko byutse kagiyera mu gitondo wirugurira napfushije abantu wacu barabafunze ubwaura muri ibyo ngibyo nta kintu mwazageraho ariko nanone kuvuga ngo ibintu byarabaye dushyiraho uruho rw'amazi twe kubyibuka ibyo ngibyo nabyo nta wabujya kuko uko byagenze byanagaruka rero kwibuka ni birimo ibintu bibiri icya mbere ni ukwibuka abo waruzi abawe abo mwabanye bahitanywe na Jenoside nanone kandi ukanibuka nabayikoze ukanibuka nabarebereye ukibuka nabayeteguye nabo bakabyibuka kuko mu kubyibuka habamo kwigaya habamo kwikosora ariko hakabamo n'abanangira rero iyo bavuga kwibuka ntabwo ari ukwibuka abazize Jenoside gusa ni ukwibuka igikorwa muri rusange ari Jenoside ari ukuyikora ari ukwirokoka no kuyitegura kuko abo nabo baba bagomba kwicara bakibuka ko ibyo bakoze atari byo bagira umutima mwiza nabo bagahinduka rero kwibuka niyo mpamvu bigomba kuba ari byo abanyarwanda bose Samu ibibazo byose byabaye mu Rwanda igihe hategurwaga Jenoside byatangiye kera nk'uko amateka bigaragaza ariko aba impunzi zari hanze z'abanyarwanda nizo zafashe ya mbere mu kuza kuyihagarika amateka murayazi barangajwe imbere na Fred Rwigema ndetse na Perezida Kagame babashije kubohora u Rwanda ariko urwo Rwanda babohoye mu by'ukuri
amakuru yemeza ko hari abanyarwanda bari n'imbere mu gihugu bafashijemo cyane no kuvuga ngo cyane cyane abari abajene cyangwa abari abasore bahuye n'ubuzima bugoye ndetse nawe urimo kugeza ubwo igihugu kiboho ariko bisa nkaho nabo bakoresheje imbaraga ese nkawe samu urugendo rw'abantu kugira ngo urwanda rubohorwe uruziho iki warutubwira iki imyiteguro buryo yari maze igihe ariko cyane cyane ikorerwa hanze y'u Rwanda muri Uganda cyane cyane ntose hari impunzi I Burundi za Tanzania ndetse na RPF yari yaratangiye ririho cyo giye muri 1990 yagiye kugira hafi imyaka nk'icumi iriho bose biga uburyo batagomba guhera mu mahanga abari I Burayi abari muri za Amerika bose bahuje ku icyo gitekerezo cyo gutaha ndetse ndanavuga ko hari n'ikinyamakuru cyitwaga Impuruza kibutsaga impunzi zose yuko aho ziri atari iwabo ku gihe kigeze abantu bagataha ndibuka cyane kwa gana Kimenya Alexandre Dr. Kimenya Professor Kimenya Alexandre wo muri Amerika ariko kikazenguruka isi yose urumva abantu bose iyo conscience yo kumva ko bagomba gutaha batagomba kumara imyaka n'imyaniko n'abuzukuru n'abuzukuza mu buhunzi ubuhunzi utarabusogongeyeho ubuhunzi ntabwo ari ikintu nge mu kirwanda ntabwo ari ikintu cyiza na gatoya nta umuntu watukunde yavuga ngo urakaba impunzi kuko impunzi ubuzima bwazo ni bubi haba mu mibereho isanzwe ya buri munsi haba no mu mutwe haba no naho muba ukumva uri kategori itareshya n'abandi bo mu icyo gihugu no kumva yuko iwanyu udashobora kuhagera icyo gihe kandi iteka yumva ko ahantu utemerewe kuhagera uhita ushaka kuhagera wijyanye Burayi ntawe uhunze ushaka kugenda ukarinda upfa utaranagaruka ariko wakubwira ngo ubwo Burayi urimo ntuzongere kugaruka uwo munsi babikubwiye nibwo wari umutima ukurya ushaka gutaha rero kumara imyaka 30 mu buhunzi urumva ntabwo byari shyashya nta n'ukuntu atari kubaho za mvuma zitegura gutaha mu Rwanda rero mu Rwanda nabo hari abenshi bari mu Rwanda barafite bene wabo bari mu mahanga badashobora gusura kuko wasohoka kwajya gusura mu bihugu bituranye iyo agarukaga inzego z'ibanze zakugendaga huvuye I Burundi kureba iki vuye kureba inyenzi abantu bose bitwaga inyenzi icyo gihe bafatwa ku ijambo ry'inyenzi zashatse kugerageza gutaha muri za 64 na 77 n'umunani gutyo bagendaga batera udutero babigereho rero kumva ko ugiye gusura abo bantu wabwo ugiye gusura umwazi n'uwagendaga mu nzira za panye rero abari mu Rwanda naho abanyarwanda bose ntabwo bari bishimye nabo ingeri zose ntabwo muri za 80 na uzamura ntabwo ubuyobozi bw'igihugu bwari bwishimiye n'abaturage bose hari aba batutsi bo bari bamenyereye kukandamizwa by'amoko nyuma nawo haza kuza nanone ibyo turere biba gatogo ku buryo byagiye kugera burya muri za 90 mu gihugu imbere naho hari umwuka mubi ari naho ndetse igihe mu Faransa abafaransa mitera avugiye yuko batazongera gufasha ibihugu bitari muri demokarasi aribwo elabore ari nabwo amashyaka ya politiki yatangiye mu Rwanda noneho ubutegetsi buriho bugiye kubona babona abantu bahagurukiye icyarimwe n'umuntu bari bazi yuko atatinyuka no kuvuga abantu batangira kuvuga baratangira kuvuga nawe ubutegetsi batangira gukora amashyaka urumva iyo myuka yose yari ihari ivangavanze noneho rero utukiraho ni ukuvuga ngo ikibazo cyavuye kuba abahatotezwa abatutsi gusa bigera no kuvuga ngo uturuka mu nduga cyangwa uturuka ahantu hari byo bitangira kubazamo ikibazo nabyo kuba ikibazo ibibazo by'urusobe bivangavanze ndetse bamwe bakora koalisiyo niba wari umututsi uturuka no mu nduga tuvuge n'umuto wa mutotezwa kimwe bagezeho basa nk'abunzi bumwe bose bashaka kurwandiriza icyarimwe ubwo butegetsi ubatoteza wenda batine tumara
gukiranuka nabwo hagati aho natwe tuzumvikana ku buryo tutanyura gutotezanya hagati ubwo niyo niyo kura politiki yari iriho mw'iyo myaka ya za 1989 1990 rero impunzi ziri kusanya abakuru mu Rwanda wakubeshya kubira ko yaravuzwe na benshi eh nanyere ngiye kubazana aya makuru mwa yamenyaga gute ko hari abantu bafite ibitekerezo bitandukanye bashaka gukora impinduka ibyo byo hafi ya bose bari babizi ko na leta yari bizi uko yarafite bamaniye ko mwibyo bihugu muri za ambassade ariko kumva ko hari muvama arimo kwisuganya ushobora gutera aho ngaho ibyo byabagaho ariko atari ukuvuga yuko abari mu mbere mu gihugu bizwi na benshi ko mbese inkondo igiye gushya abarebezi bari bakeye ahubwo abenshi batunguwe nuko inkotanyi ziteye aho mu gihugu bose baratunguwe ngira ngo ariko n'abari hanze ntibari bazi itariki zari zizwi n'abantu bakeya wenda nabo ngabo bose bari mu izo muvuma zo kugira ngo bisuganye batere abenshi usibye nk'abasirikare abari abandi bose bari abaktiviste ntabwo nta tariki itariki yari ibanga yabaye ibanga abantu bumvise bateye ku itariki ya mbere z'ukwakira gusa aho rero niho leta y'u Rwanda yatangiye kurokritura inkotanyi nimukeka ko inkotanyi zarokritura abana bavuye mu Rwanda bajya mu nkotanyi ababarokrise ntabwo ari abo bantu bari babizi cyangwa ababyeyi cyangwa iki njye numva bavuga ko habaga hari nka groupe y'abantu bazi aribo binjiza abantu mu nkotanyi bavuye mu Rwanda ibyo ngibyo n'abantu babyiyitirira ntabo umuntu winjije abantu mu nkotanyi wa mbere n'uwafunze byitso bitare n'inkotanyi bitanze n'izo nkotanyi bafashe abatutsi bose n'abahutu bake bikanzemo baragenda barunda muri gereza abo bantu bose barunze muri gereza bari bafite abana ndetse umwana akagisigara avuga ati ariko papa burya twabanaga biriya bintu abizi ntiyanatubwira bakubita amezi atandatu barataha bataha baramugaye abana batese papa abite biriya bintu kucyo wari ubizi ati si mwana wanjye se mbizi hehe ko nirwa ganga ubu ngubu urabona ari icyo nzi abana nabo batangira gutotezwa naho baca mu nzira no ku mashuri noneho imitwe iraremera y'abana abana basura bafite amaraza ashyushye kumbi turimo turarengana batwitirira bariya abantu ese wasanga wa mugane ari na ba bene wacu bashaka gutahuka none batangiye kubatuziza tutanabazi aho rero ni uko nguko imitwe yashyushye umujinyi urazamuka abana bavuga ati aho kugira ngo dukomeze dupfiranga kuko harimo abantu batangiye gupfira mwahanga ahubwo dupfi tuhagaze ahanga bamwe bata amashuri abandi bataho twabarimo bivuga ngo baricwaga muri icyo gihe bitaraba cyane ariko byatangiye kuba cyane nka nyuma y'umwaka nka muri za 1991 hagati no hejuru ariko ubwo abambere batangiye kugenda mw'iyo minsi ya mbere kubera gufunga ibyitso ubirenganye gufunga abaturage ubarenganye icyo gihe hahitazamo muvuma yo kwirevolta abana baragenda bakagenda bajya hehe icyo bapfaga cyari cyo kubarenza umupaka w'u Rwanda asigaye bagashakisha uburyo bazazunguruka bakazajya gushaka ariko batangizira utumye ngira amatsiko yo kuvuga ngo abana bavaga mu Rwanda byatewe n'ibikorwa babonye bakorewe imiryango yabo bakavuga bati natwe tuzapfira ahangaha ariko mu by'ukuri bacaga mu zihe nzira urumva igihugu kiba gifite amaserivisi d'enseignement aba banekera bazifite amakuru hirya no hino bacaga yo kugira ngo bagere mu nkotanyi burya uza abenshi nta wagendaga bwiye iwabo ahubwo abana barerugarizaga hagati yabo bakagenda ari agakunda barabibwiranye baba bari ku ishuri bakaritoroka baba bari aho ngaho muri karitsiye y'abatuye akenshi bagendaga ari agakundi katari kanini cyane ariko k'abantu nk'abarindwi nka batanu se nk'icumi ariko ubwo hagati aho ngaho inzego z'ibanze zabaga zihari zirekereje ariko nabo ni abantu bavukiye aho hantu mu gihugu bazi inzira za panya akenshi bakaba bafitemo nk'umwana
tuvuga ko mu nzira ko inzira yabaye nini cyane niyo guca Burundi kuko yabaye nini cyangwa niyo yaciyemo abantu benshi niyo yaciyemo abantu benshi kuko impamvu Burundi ni iki icya mbere abana bo abasore bumvaga nibambuka n'ururimi bavuga bazumvikana gake i Burundi kurenza aciye nka Tanzania kuko nda Tanzania hafi ya Tanzania akenshi ntaba n'abaturage bahari kugira n'inzira zaho ziragoye kugira ngo uzagira aho uzabona abaturage mu gihe kandi Burundi rero noneho yari byoroshye kukumenya uwuriwe ikindi bakekaga yuko wenda na leta ya Burundi yaborohereza kugenda ibitarabaye byo kuko ntabwo yarabarushyaga cyane ahubwo harimo nabo bafungaga ahubwo komunote y'abanyarwanda yabaga i Burundi yarorganize cyane cyane ku buryo bari bafite protocole zo kwakira abana bo kubyamba aho bambukira kandi nanone ahubwo bimwe bavuga ariko iyo komunote yo mu Rwanda yabaga i Burundi zari zampunzi nyine zimunzi z'abanyarwanda bari active mu muryango cyane ahubwo noneho ku ruhande rw'u Rwanda abo bavuga ngo nibo barokritaga abana sibo ahubwo nababambutsaga kuko hafi y'ibyambo habaga harimo abantu nabo bakozweho ku mutima n'ibyo birimo gukorwa bagafasha abana kwambuka abo bantu bakoranaga n'inkotanyi cyangwa nabo bari bariyemeje n'aba volontaire babaga ari aba volontaire inkotanyi z'ubwo zari kuvira zikabona ukuntu zorganiza abenshi bari aba volontaire bakabafasha bakanababwira bati niwambuka nimugere mu Kirundo muzashaka nk'urugo rwo kwa kanaka nko kwa murara muzagende murareyo bazabakira bazabafasha ko gutyo ariko aho nk'abantu bakora ku byambo babaga arimo abatutsi n'abahutu yego bakoraga gute ku buryo kubera ko nibari ntari ko kwiganga bati n'ubwo abahutu bari no ku butegetsi baradutanga cyangwa n'abahutu bari bari mu cyo gihe barabyumvaga abahutu nabo barabyumvaga wabo babonaga nabo bana barimo batotezwa ko erega nabo bagenzi babo babaturanye bafunzwe mu byitso bwo bari bataraye mu mutware atarahinduka kandi none akaba nabo n'abasaudi faranga ku bwato bwe akaba ari urumva ariko kazi ke ko kwambutsa na aho mujya birabareba ariko ahubwo wa wundi waje abareka inzira niwe abagezaga kuri bwa bwato noneho kugahamba abana bajyanye cyangwa wa wundi nawe yaba afite akantu agawa wa musare akabambutsa aho rero niho bagiraga urugendo noneho bamwe mu iyo bagiraga tuvuye nk'i Burundi ubu niho za komunite z'abanyarwanda zagendaga zero kubakusanya zibakuraho ku bantu bendaga kubatoteza b'abarundi harimo ababahutu b'abarundi cyangwa se inzego z'ibanze zonyine na ruswa y'i Burundi urayizi kuva kera ntabwo ari nshya harimo bashaka no kubacuza cyangwa bahuye n'amabandi bakaborganiza abo nibo babafashaga gutraveresa za mushiya bagaciya Tanzania bagagenda ndetse bahasangaga n'abandi bana nabo b'i Burundi nabo bikusanyije ahubwo abo banyamuryango b'u Burundi ugasanga niba bagiye Bujumbura babashakiye imodoka ibajyana ikabageza ku cyambu baritanze cyane Tanzania ubwo byatumye nibaza kuki nanone bajyaga kuzenguruka baca Tanzania kuko urumva ukurikije u Rwanda rutuye hari ibihugu byinshi bari kuba binjiramo n'ubundi bikagera Uganda kubera iki Burundi Tanzania aho ari horoshye naho harimo na urabona ugiye guca nka Kongo uri cyangugo cyangwa uri ku Kibuye uraca hehe urazamuka n'ushobora nuko bageze na za Bukavu imihanda yaho imeze ite kugira ngo muzane uko mwikusanya abashoboye kugenda bambuka bazabunagana bakagenda ni ababaga koko bari muri Kongo ariko kuvuga ngo ugiye gukora aventure uva mu Rwanda uce Kongo uzina imihanda yawe uko imera uzina n'ubujura bwaho uzina buriya ari amagrupu arome ntagiye atabayeho y'amabandi byari bigoye kurenza kuva mu Rwanda ugaca i Burundi ni rwo rugendo rurerure kuko ashobora gukoresha amezi atandatu kuva mu Rwanda ujya ibyumba ugakoresha amezi atandatu ujya ku Murindi ni rwo rugero cyangwa ujya mu Butara uva mu Rwanda uvuye i Kigali ukazagera mu Butara nyuma y'amezi atandatu wagiye kuzenguruka kuko nk'imihanda ya Tanzania yo imihanda ya Tanzania ku naho transporto zaho ziragora cyane kuko ibyaro byaho ntabwo mihanda ariko harimo n'ababuraga amafaranga aho nzira bakahera
bamwe akajya guhingira amafaranga mu ngo z'abantu. Icyo nicyo nari ngiye kubaza abantu ntago baba bafite amafaranga menshi. Urumva i Burundi ho byibuze basangaga yo communauté rwandaise yabahunze bakabafasha. Muri Tanzania urwo rugendo rwose kugira ngo bazakontrolune bagaruka i Uganda. Baryaga iki bararaga hehe n'imiterere ya Tanzania. Urumva imiterere ya Tanzania ushobora no kugira ahantu bata nta n'umunyarwanda unahatuye ngo abaye abantu bafasha n'iki. Rero haba amafaranga yashiragaho mu nzira. Ubwo icyo gihe bari abajya gukorera amafaranga mu ngo z'Abatanzania bagahinga bakishyurwa yazageza ku yazategesha bisi cyangwa ikamyo iciye aho ngaho ntibamenyaga haciye akomeza hakaba n'abandi bagendaga bafashanya hagati yabo wasaguye agatwara undi harimo n'abagiye bakagera ku byambu bya za mwanza bagabanza gukora amafaranga bakaruba gutyo bagendaga biyaranja mu nzira kugira ariko umutimo ari ukuvuga irimbura tuzagende turebe igihe tuzagenda tukazagenderwa Uganda we bageraga naho habaga hari za community organize zahitaga zibafasha vuba vuba aho kugera aho abakoreye amakosa ariko nzira za Tanzania hagati zari zigoye cyane ariko bose bari yaranje hafi ya benshi niho baciye kandi bagerayo ariko we wageraga Uganda nyine bariruhutsaga kuko habagara haba community organize muri makwe yose ku buryo bahitaga babaropera bagahita babazana hanyuma baciye Burundi bageze Tanzania barakomeje binjiye mu Bugande iyo byose wakurikiye amakuru wari umunyamakuru icyo gihe uzwi police wari ubona ibibazo byose bihari ariko wari n'umwactivist impirimbanye amakuru washoboye kubona iyo bageraga Uganda byagendaga gute kugira ngo binjire mu nkotanyi. Uganda ari za komite zabakiraga, ari za komite zabakiraga, hanyuma rero icyo gihe bagahita bajya muri makosi aho bakoreraga imyitozo. Ariko ubwo ndimo kwibaza ku ruhande rwa rapie aho bari bari mu ishyamba, kubona abantu babituye gutya bavuye no mu Rwanda none. Oya ntabwo babituwagaho. Hari ababakiraga, hari abo bakirwaga bakandikwa, bamara kwandikwa, bakabacamo amagroupe na haberaga amakosi habaga hatandukanye bamwe bakabohereza abandi bakabohereza aho niho nyine aho niho baviragamo inkotanyi iyo bagavuye mu izo kosi ntabwo babaga bakiriwe kandi hari amasantre bakirirwagamo n'abashinzwe kubakira kubagaburira kubaha initiation y'ibyo bazakora n'iki no kubapowesha kuba urumva yajyaga kugira aho ngaho urumva asa n'uwahungabanye gake bakabasubiza ibirenge ku butaka yego noneho reka ngaruke ku kibazo kibaza ngo ababaga basigaye hano mu Rwanda uri umubyeyi umwana wawe yagiye nk'uko wabitubwiye ntiyanagusezeraga wenda yangaga kugira n'ubwoba cyangwa umutima ugahagarara akagenda kiga bakagenda ariko tuzi ko hari ababyeyi b'abatutsi batotezwaga kubera iyo mpamvu byari bimeze gute mu gihugu ku babyeyi abana babo bagiye ababyeyi basigaye mu gihugu ababyeyi baratotezwa cyane barakomeje baratotezwa cyane ariko ntabwo barushaga n'abadafite abagiye gutotezwa aho ngaho byari kimwe batotezwaga kimwe harimo n'abagiye bavanwa mu mirimo bati umwana wawe yagiye kudutera nawe wicaye mwaha ngaho urakora urahembwa muri komine cyangwa se harimo n'abari abasirikare hari abatutsi bari mu gisirikare abana barabatoroka bagenda batana basezeyeho bajya mu nkotanyi urumva ngo ntabwo yongeye kuba umwizerwa amazina turayazi ababaye demobilize ndetse n'abari bafite amapeti nguhe nk'urugero nka ruhashya yari umusirikare mukuru mu gihugu ariko abana be bagiye mu nkotanyi ubwo rero urumva ntabwo yongeye kugirirwa icyizere na bagenzi be babanaga mu gisirikare gikuru ndetse agomba kuba na koloneli Musinga afite umwana wagiye mu nkotanyi kandi none yari n'uwo kwa Habyarimana mu majyaruguru urumva abo nabo cyangwa bantasha amazi bari abaminisitiri urumva nta kuvuga yuko umuhungu wagiye mu nkotanyi nurangiza ujye gusezera muri kabinete kandi yagiye atakubwiye ni umugabo ntiyabaga n'iwawe ntuzi ibye
ariko ubwo urumva nyine aho ngaho baragukandaga nyine ariko ukabutse nti hahandi nudafite umwana yagi wagiye nawe arimo gutotezwa nkanjye kandi naba nanjye umwana yaragenda zero uko nabyaye ariko si uriya waraziriki abitumye ngira mati kwa rya samu icyo gihe mbere ya jenoside gatoya igihe abantu nyine bagendaga kujoininga RPA wowe wari ufite imyaka ingahe 28 28 wari umunyamakuru wabonaga koko ukurikije ko ari mu gihugu wabonaga jenoside zaba ku kigero yabayeho bigahitana abatutsi barenga miliyoni oya icyagaragaraga wabonaga bizaba nk'ibyo muri 59 nk'ibyo muri 73 cyangwa bikiyongeraho gatoya kuko byari byatangiye na kare kandi none hari urugamba rukomeye twabonaga yuko nk'abatutsi babakire abize abanyabwenge mbese n'abandi bazwi muri sosiyete abagaragara bo wabonaga yuko bazashira ariko abaturage bo mu cyaro ba Rwanda bihingira nta ruzi yuko bizabageraho twatangiye kubimenya nko muri 1992 irangira na kabiri hatangiye gutozwa interahamwe hatangiye kugira gute na za gera na gatatu byo jenoside yaragaragara ko izaba kuko ntabwo wabona birirwa muri buri murenge muri mu gihugu hose amamodoka zirwa zigiye murayo intwaro zo ngo nizo kwirinda bafata abasore bakabita interahamwe bakajya kubakoresha imyitozo urumva ntabwo imyitozo y'umuntu wo ku gikongoro yari yo kuza kudefanda Kigali yari yo kuzica umuntu waho ku gikongoro baturanye cyangwa hehe rero aho ngaho ariko mbere muri za 91 kwicwa kw'abantu benshi byaragaragaraga ariko tukabona ari mu barideri abanyepolitiki abarimu abaganga abanyeshuri ariko umuturage wa Rudihari wirirwa wihingira n'umukecuru we nta uruzi ko bizabageraho muri iyo myaka byatangiye kugaragara muri izo za 1993 kenshi ujya ukunda kuntera urwenyo nkubajije ni warokotse ute ukambwira uti njye nari narapfuye ahubwo mbere ni umuvuga ngo warazutse abo nubwo tuba tubivuga wenda turimo kuganira ariko ahangaha umuntu yakwibaza ati samu we mu by'ukuri yari umuntu uzwi abantu bazwi akenshi nibo bahereweho mu kwicwa muri jenoside byenda hari ahandi wavuze ubuhamya bwawe ariko tubwireho muri gato gakeya cyane wowe washoboye kubyitwaramo gute se wagerageje gusohoka igihugu mbese byagenze gute samu yewe nari impunzi mu gihugu cya mbere nafungagwa nk'urugi nafungiwe muri presidence urumva wari wakoze iki nari nanditse hari inkuru nari nanditse ntiyabashimisha baramfunga bankora iyicarubozo icyo gihe la porte sans frontiere iza mu Rwanda kuri kese yanjye n'uwitwa Nahurije intege Boniface icyo gihe nibo batumye dufungurwa hanyuma sinarekera aho ngaho ndongera mfatirwa ahantu hitwa Inyarushishi ya Kibeho icyo gihe ubu ni muri Nyaruguru amakuru yaratugezeho yuko abajandarume barimo batoza abana b'impunzi b'abarundi babaga mu nkambi ya Nyarushishi babigisha imbunda barimo kubakoramo interahamwe ariko ntabwo twari tuzi ko ari nini twumva ko ahubwo bari batoza kuzaba abaparepe hutu bwo kuzatera Burundi kumva ahubwo nabo barimo babatoza ubuterahamwe batozwa n'abajandarume bo mu Rwanda inkuru tugezeho tujyayo tugenda turi batatu ariko ubona ubwo twashe bakaka twagiye tugeze Butare tubona umugabo w'umugoro n'umwe wabo muze njye kubarangira inzira neza ari n'umwana w'umukobwa waragiye
umugore waduhaye iyo nkuru wawe ari ikibeho tujyayo dusanga guca kuri bariyeri ijya mu nkambi biri butugore duca mu ishyamba rinda ahantu hatari bariyeri atari umuhanda tugera haruguru y'inkambi nkambi turayifotora turababona bari muri muzamucaka gera gute naba mu gusohoka dutaha badufatira hafi ya bariyeri dufatwa n'abari kuri bariyeri b'abarundi barangije gutozwa badufatira bahamagara ku cyombo barafite ibyombo bahamagara abajandarume baraza baza mu modoka ya kuri ruje ndabyibuka baradutwara twamura amakamera bajya kudufungira ahantu yitwa kuri superfecture ya Munini aho ngaho urumva telegramu zigera ku Gikongoro aho no bagomba kudukura no batujyana muri prison ya Gikongoro tuza gusempatiza n'umuntu waduhaga kuturinda akajya tujyana hanze gatoya ko takazuba cyangwa nijoro akajya kutugurira byeri tukicara nawe hanze tuza kumenya ko hari umugabo witwa Mutijima yabaye prefe wa Gikongoro nyuma ya Jenoside yari directeur w'ikigo cyitwa Dank cy'ubuhinzi sinzi ukuntu yari atuzi ariko inkuru yabaye kimomo yuko bazatujyana hari abanyamakuru birumvikana bazatujyana ku Gikongoro ahubwo urumva batwagiye muri centrale insubiracyaha hariya twari kutwicira mu Gikongoro ntabwo twari kugera I Kigali imodoka twari dufite twari twahitaye Kibeho bayipfumaguye amapine tudashobora no kugira aza kudusaba uwo mugabo ngo tuvuye kuryiwe aratugarura muzandarume atagiye guhonyeza umugabo aratwiba n'ipikipiki ajyana babiri nkatorotse gereza tujya abaturi ku mugabo witwa Nzarubara niwe watujyanye wacuruzaga indago Nzarubara nawe atubika muri depo ya byeri hanyuma yaranakomeye muri MND yari nka trezoriye ariko akunde kugira ngo ajye abona ukuntu nawe yari icyambu cy'abana bajya I Burundi none akije muri MND kugira ngo akunda abone agirirwa icyizere abone ukuntu agenda acikisha abantu umugabo n'umugabo n'ubu atuye Butare ndamukunda cyane nka data umbyara ubwo nawe ari yaranja sinzi ukuntu yagiye ya modoka yarafite na sitasiyo ya esansi Kibeho agenda arayikuruza ajyana kuri sitasiyo arayihomesha agenda atanga ruswa kutuyira twose tuva ikibeho kugera mu Matyazo habaga hari amabariyeri cyangwa yayihaga abandi habaga hari abantu bameze nk'imboni kuri buri gasantire kandi twebwe twari twaturutse turimo turangishwa turimo turangishwa inzira yose bahashyize abantu ariko nono buri wese akajya agenda avuga ati twa tugeze ukaba ngo mukomeze bose batunekeye none bigejeje ku munsi wa gatatu nibwo yadutorokesheje dufata imodoka tugera dusanga kuri buri gasantire hari umuntu uhagaze ku nzira ugomba gute nta telefone yari ngo bavuge hari umuntu atora akajya gutya ati nimukomeze ati imbere hari umuntu wacu nawe yambwiye ko kwenda tugera mu Matyazo tujya turara ku mugabo witwa Gufungirwa inyanya umugabo munini cyane wakoraga muri Bralirwa nawe w'umututsi bari baramwirukanye ngo kubera ko yafunzwe mu gisobanuro banzi ko agaragara ku kazi imodoka aho twayiraje mu gitondo twasanze bayisunise yagiye mu kabandi kepfo ko muri eso ntabwo twanayikuye twaherekeyeyo ubwo Rutinya nawe aducisha izindi nzira turagenda ahandi ikigo cy'ababikira twagezemo se nkivuze abayihaye Imana batazagira adushyira muri ambulance ndabyibuka yitara ari icyatsi kibisi kuko ambulance nta bariyeri icaho handi twari kugaruka ntibashobora kujya ivu ntibashobora kujyayo kuko aho hose bari bazi ko ariho nzira tugiye kujyamo duhitamo kugaruka I Kigali ababikira baratuzana batugeza mu mujyi wa Kigali
byabatwaye nk'iminsi 5 5 yagezeho ariko gutwararaga mu bitaro byo byo centre de santé nyine tukiyorosa icyo ni igice ariko ubwo urumva ubwo urumva kuva ubwo ntabwo nongeye kuba wanjye narahimutse njya gutura igikondo nari ntuye Remera igikondo aho ngaho ingabo zo kwa bikindi baza kuntwikira basanga ntarataha inzu y'abandi baretwika ko ntabwo ari yanjye niyo nakodeshaga kuva ubwo sinongera gusubirayo njya kuba Inyamirambo Inyamirambo rero ahantu nabaga nta muntu n'umwe wari uhazi hari hazwi n'umuhungu w'umugabo witwa Karama Venari wari umucuruzi niwe wagiye anshyira aho nawe yabaga mu gikari cya bare yo kwase urumva kuva ubwo Jenoside yatangiye ariho mba bari itakihaba inzu yitwa Terre des Hommes organisation yitwa Terre des Hommes yaragize ikigo kigaburira mayibobo yarakodesheje noneho mu gikari haba mu mayibobo nigumana na mayibobo ubwo warasohokaga oya mayibobo nizo zangaburiraga ariko ubwo nyine byageze aho ntabwo twagumye nyuma kuko amabombe yaraje baje bahaca amatranche imbere yacu ingabo za leta bapfumura amazu bagenda akagera kuri kosmosi ariko aho twageze rero no mu gihe cya Jenoside ubwo turi muri Jenoside niyo mpamvu kubwira ko ubwo njyewe deja Jenoside yatangiye ndimo mpunga aho ngaho ntabwo kebi yanjye yari yatangiye kare kungumana n'izo mayo gutyo ubwo noneho tutangira inzira y'amasaha kugera tujyana ariko tukiraho ariko utumye nshaka kwibaza wari wagiye ku gikongoro nk'umunyamakuru wagiye gutara amakuru inkuru yawe yaje gusohoka yarasohotse we yari yaranjura yandika nayanditse irasohoka ariko nta foto irimo ariko twafashatse umuntu ugabo witwa Muhindo Diedo najyaga dushushanyiriza tumutekereza uko hari amezi abikora modeste nubu ngubu ugiye muri arishe icyo kinyamakuru wakibona none se Samu icyo gihe itangazamakuru wabonaga mushyize hamwe ubwo nuvuga ngo urwo rugendo rwawe urabona muri iki gihe ikintu kibaye ku munyamakuru byibuze bagenzi bose barahaguruka kugira ngo byibuze tumenye aho byerekera icyo gihe ho hari umunyamakuru ushobora kukuvugira ati yabona uyu muntu ni uwacu ni umunyamakuru cyangwa abanyamakuru nabo twacitsemo ibice bibiri ariko nabyo biriyeruganiza nibwo twashinze ARJ ishyirahamwe iryo ngiryo ni iryo abatavuga rimwe na leta noneho aba leta nabo bahita aho kugira ngo bahite ARJ bahite AGR bakundaga guhindura iteka akantu gato nk'uko bavuga kangukana kangura noneho twebwe twashinze ARJ perezida wacu yari Padiri Somana Andrea abandi nabo bakore yitwa AGR abo muri MND nabo bagira perezida yitwaga Mpongi Tito bavugaga igiswahili kuri Radio Rwanda ariko afite n'ikinyamakuru cyitwa Intera kidutera amabuye urumva abo mu gihande cyacu wajyaga gukorwaho nawe bose barahagurukaga ari abo ba kinyamateka ari ba Kangura ari ba Ruflambo ari ba Isibo ari ba Le Messager abo bose twari mu gikundi kimwe ba Rwanda rushya noneho hakaba abandi rero ba mu Rwanda shyaka ba Interahamwe ry'amakuru yitwaga Interahamwe gutyo ari ibyo byose abo bose bandi bo muri icyo gikundi cyone nabo bo ntibirwaga bashyigikirana kuko ntawigeraga bari bafite uburenganzira bwo gukosa ubu ntawabafungaga ariko twebwe nk'ubwo ngubwo no kugira ngo Repubulika ya Fontaine imenye ko dufungiye muri Presidence ubwo nabari basigaye hanze bandikiye ba Kameya na ba Sibomana na ba baravi bo twabaga twahuriye muri gereza akenshi nabo narangira Adriane na Karinganire Charles abo nabo bari nk'inzugi nabo bafungwaga buri munsi na Kameya noneho ariko hari igihe bagukurikiranaga ubu munsi ariwo utahiwe bavuga ko wakoze amahano baba batara gufata undi nawe akaba yanditse ibindi bakabakwibagiye bagiye kwirukankanuye nuko twabagaho gutyo dusaranganya guhigwa ariko bigatuma abahigi baba
baba bake kubera guhiga abantu benshi cyane akabegiye noneho mugaruka we baba bakuretse umuntu yavuga ko mu rugamba rwo kubohora igihugu warwanye mwarwanyishije itangazamakuru nk'abanyamakuru bamwe ubuno yivuze gutyo byabari byo nibyo nibyo bo nta nubwo bemeraga ko ari twe twikoresha bavuga ngo inkotanyizi dukoresha ngo biki urumva tukabwo turamaze hari ibyo twababeshyeye ariko se byari byo koko oya nta tukoreshaga dukoresha se nabo ubwabo bagaba bafite urundi rugamba bariho mwese mwakoze urwanyu nibura mukareba umusanzu namwe mutangamwo wajya ku undi nawe ari ku muriro uramujya kumusaba ikize gusa ntabwo bivuga yuko nta banyarwanda bo mu gihugu imbere badufashaga niba hari nk'abagiye kujya nko mu bishyano yarusha kaba hagomba agatike ko kugira ntaburaga nk'abanyarwanda nk'abangaye bikusanya bakabaha amafaranga agatike nayo kurara kuko aba ba leta bo baragendaga bakarara mu mahoteli ariko se abacu wenda bakanavuga amakuru y'uruhande rumwe bakavuga n'amakuru y'uruhande rumwe twebwe rero tukagenda abacu nabo bakavuga ukagira ngo abantu ntibagiye hamwe ukagira ngo ni ahantu habiri batandukanye kandi mwese muri abanyamakuru bavuye mu Rwanda bavuye mu gihugu kimwe hari n'amafilime twagiye dukora urumva niba ugiye gukora filime ku ruhande rw'inkotanyi urumva biragusaba indege guca za Nairobi kugaruka za Uganda no kuzagera mu nkotanyi no kuzongera kwitunganya wenda ukayitunganyiriza nk'i Nairobi ukazongera ugategu ukagaruka yego ntiwabigarukanaga twari dufite amayeri y'ukuntu bigera mu gihugu wenda umunyamakuru wacu wagiye kubifirima bamugeza ku kibuga yagerekana mbe bagasaka bagasanga ntacyo afite byaje n'amakamyo hasi urumva ibyo byose hari abantu bajyaga badufashaga gutyo ku rwego rw'udufaranga yego reka wihangana ngaruka inyuma gatoya hari ahantu warumbwiye ko waba yageze bijya kuba ahantu mu gikari aho wibaniraga n'abamayibobo utasohokaga ari nabwo jenoside yasanze wihishe ugakomerezaho wamenyaga amakuru yo hanze ku buryo bworoshye cyane mayibobo zaragendaga cyane nta hantu zitajyaga ahubwo zajyaga no muri zone yarangije gufatwa ukamenya aho ibintu bigeze kandi niyo banazaga bakavuga bati kanaka bamaze kumwica batuwa bose barafata uburyo uko tutari tuzi ko ari umututsi kubera iki kubera ko yagiraga neza nabo bari bazi ko umututsi ari umuntu mubi urumva niko bari barigishijwe noneho umwana akaba ngo yo ngo wa mugabo wajyaga ngo tumusaba agahana akaduha ngo none nguziko nawe bamwishe nguziko na tasiya nawe bamwishe ngo twarajyaga tujya kuryo ngo se tasiya nawe ari umututsi ngo ngo kubera iki ngo ya ni umuntu mwiza ntabwo ari umututsi ngo yamwishe ni ba Babiloni gutyo ni uko abana babaga bivugira okay waje gusohoka aho hantu gute cyangwa waje kumva ko kumenya ko birangiye ukumva ko ubuzima bugarutse uzutse ryari ku itariki ya kane nijoro abasirikare barimo barwanira muri iyo zone turimo twari hagati ni umuhanda watugabanyaga ubwo ngende twavuye mu iyo nzu ya Terre des Hommes tujya hakurya hari ikintu cya traffic polo nicyo kintu twagiyemo nanone kubera ko aho ngaho hari habafashwe na parti ya leta niho yari yaciye amatranche niyo yari ahari noneho tujya ahagana hepfo amabombe noneho tugiye kumva twumva nko mu rukerera nta sasu rikivuga hagiye kumva twumva abantu bagenda bakomanga ku mazu nimusohoke musohoke tugende musohoke tugende musohoke tugende hari abasirikare bagenda bavana mu mazu ngo bahunge kuko uko byagaragaraga ntabwo bashaka ko ari umuntu usigara muri Kigali bashaka inkotanyi zigera muri Kigali nta muntu n'umurimo abantu bose barashorera abandi udashaka kugenda akareba ukuntu yitsimba uwo baguyeho nabo bakamushorera ukatiye imbere akakata ariko abenshi baragiye mayibobo zanjye nazo ziragenda hasigara enye
bageze kuri mu Kigali sizu bomberaguye kamwe karapfa utundi dutatu mbona turagarutse twirukanga badusanga aho ari aho twari twishe batakitwa kajya gahe karapfuye kitwa gakajya gahe abagiraga maze nabahimba ndacyane ati none turigarukiye eh tisawe bati boss wacu batuse ari kibazo ratu nta kibazo nuko mu gitondo utangiye kugira nka saa 12 ndavuga ibintu ko nta muntu numwe urasa unambara ntiyarangi none uragenda njya ku muhanda ku masipure yegera hagana kuri cosmos iri ya Nyamirambo hari udusipure twari kunzi kurikiyeho nticariramo ndarambye amaguru nyajya nyashyira muri rigore ndategereza umuntu utambuka ngiye kubona mbona umurongo muremure w'abasirikare uturuka kwa kadafumanuka gutya kuri Saint Andre bari bamaze kunyegera mbasohoka nsohokamo wari wabimenya ariko nabamenya nsohotsemo badore umuntu noneho umuntu w'imisatsi imeze nk'iya Bob Marley iri mwinda iri mwiki unanutse cyane uko bahita bankatana bati hari abantu tusize muri Saint Andre ngwino nawe geze usangamo abantu zi sangamo abantu zibagera kuri 20 gutyo kanyatangira kuza abasirikare b'imotanyi narinzi ntarukuru najyaga ngiye bamwe maze ubu razutse nuko samugode yazutse ubwo bikaba rumva nongeye kugera hagaragara ku yatare cya kane mpita nkubibona n'abagabo bari intera hamwe babuze uko bahunga nabo bari mwaho abihorera bicecekera nuko ubuzima bwongera gutangira gutyo rero none Sam wenda turi ku musozo w'iki kiganiro nyuma y'imyaka 30 amateka iruva wabaye mu mateka menshi cyane ariko nyuma y'imyaka 30 ni iki kintu wumva wishimira nk'umunyamakuru wa kera nubwo wenda usigaye ufite umuryango uhuze abanyamakuru ariko mu by'ukuri ubundi akagutangazamakuru ntabwo kabura uracyahera umunyamakuru ni iki wishimira kuri uru Rwanda ubu turimo kureba uyu munsi nyuma y'imyaka 30 ibyo byose bibaye nta kintu gishimisha nk'uko umwana ajya ku ishuri ntagira umuhagurutse ngo uri umuhutu ngo uri umututsi nta kintu gishimisha nk'ukuntu umuntu w'umunyamahanga umuzayirwa cyangwa mu Kamerune azenguruka mu gihugu nta ndangamuntu afite mu mufuka akagenda agera mu rugo ntawamubajije indangamuntu ibyo bintu biranshimisha sinange bishimisha ku giti cyanjye numva ndi fiere iyo murana umupolisi nkabona nta bantu bageze ku murongo abaka indangamuntu keretse ukosheje nawe ntabwo bimwakiraho bagomba kuri sitasiyo ya polisi nibo bayimwaka kugira ngo bandike amazina ye ni iki ibyo bintu ibyo byonyine umva bimpagije ariko nkababazwa n'ikintu kimwe nanone nkababazwa nuko hari abantu mbona nyuma y'imyaka yose nta kintu amateka yabigishije badahinduka hari abadahinduka cyangwa ngo bumve ku mutima hari akantu kamukomanga yaragize na ushobora no kutagira nabi nta n'umuntu wishe ariko nawe cya gihe ubumvaga abapfa ntacyo bakubwiye burya nacyo ntabwo ari ariko ukabona n'ubu arabona ntacyo bimubwiye cyangwa arumva nabiryo uwo nguwo arambabaza ikindi nanone kimbabaza ni umuntu nabona usa nk'ushaka kurenganya undi azi ukuntu kurenganya bibabaza ibyo mbizira kubi ndavuga uyu muntu abantu batigishwa n'amateka abo bombi barambabaza kintu nkabazwa n'itangazamakuru riri aho gusa ryiza aho kabyaraho kandekeraho
Sam arakoze cyane. Sam ndagushimiye cyane mu by'ukuri kudusangiza igice cy'amateka kubera ko ntabwo navuga ko ari byose kubera ko umwanya twadufite ntabwo ushobora kutubwira ibintu byose wanyuzemo ariko kubera ko uwemeye gusangiza abanyarwanda bakurikira intego bakumva mo gakeya abakiri batoya ngira ngo abafite ubwenge bakuyemo icyo bakwiye kuba bakora guhitamo icyiza barabizi ko hari abanyamakuru benshi benshi bahisemo kujya ku ruhande rwa leta kandi yarimo utegura genocide ndetse bijandika mu bwicanyi turabibona mu makuru abafunzwe so umunyamakuru wese ugihagaze ati yajanditse muri ibyo nge ntekereza kwa kuye kubashimwa cyangwa nabandi bana bakiri batoya bakarebera urugero kuri Samu atubwiye byinshi dukuyemo byinshi hanyuma igihari nuko ikigano tugikoze mu byukuri ngiye twitegura kwibuka ku nshuro ya 30 icyo kubwira abanyarwanda nuko dukuye kwitwararika muri ibi bihe hatagira uwo dukomeretsa ni bihe bitoroshye ni bihe urwanda ruba rutorohewe naryo ariko kandi twibuke twiyubaka murakoze.